Hashize imyaka itatu Alphonsine atakaje umugabo we, ariko kugeza n'uyu munsi aracyababaye nk'uwamupfushije ejo. Umukobwa we yaramugiye inama yo kwibagirwa nuko agatangira ubuzima bushya, ariko Alphonsine amubwira ko nta wundi mugabo azi. Umukobwa we rero amwemera kumurangira umugabo, bahita batangira gusohokana. Batemberana hafi amezi agera kuri atatu batarahuza igitsina, ariko igihe kigeze bemeza kujya muri hoteli ngo biherere. Bose bakuramo imyenda, umugabo asigara ahagaze yambaye ubusa, igitsina cye gishize imbere nk'igiti. Umugore asigara ahagaze imbere ye yambaye ubusa, ariko yerekeyemo ikariso ye yirabura. Aratangira ati: ushobora kunkorakora ku mabere, ushobora kunkorakora umubiri wose ukansoma aho ushaka, ariko muri ya kariso ho ndacyari umupfakazi. Umugabo arumirwa ati: wazandangiza. Bukeye bashaka undi munsi, bajya aho biherereye. Umugore akuramo imyenda yose usibye ikariso yirabura, umugabo nawe akuramo imyenda yose usibye, akuramo imyenda yose nuko asigara yambaye ubusa n'igitsina cye kiri muri kapote yirabura. Umugore atangara ati: icyo se ni iki? Agakingirizo kirabura? Umugabo ati: ni agakingirizo kirabura, nagira ngo mwihanganishe. Nuko umugore aremeye aramuha.